Hano abafana batatu batabaje Kagame bahanwe. Kagame kera twajyaga bamutabara niwe mu midugudu mu tugari muhehe hose bati Kagame Kagame dutabare dutabare. None aba bafana ngo babahanye ariko ntibabarenganyije aba bantu. Nibyari bimenyerewe. Si byari bimenyerewe ra gutabaza imbago hanga yanze kwishyamo ahageze. Keretse niba ari gutoza abantu kuzajya bamenyera kugira aho babariza ariko abaturumva impamvu bahanwe. Tugaruka hepfo hariya mu majyepfo mu rukiko ngira ngo hariya mwumvise akarengane umuturage yahuye nako. Ariko ikintu gitangaje kiri buntangazemo ahangaha ni ukuba batarahannye n'abamujyanye bakaba bahannye uwamwakiriye kandi hari abamujyanyeyo bamuha n'amategeko. Tunumvise bimwe meya yavuze ni ushinzwe transit center ati twebwe transit center zigira iyo bigenderaho natwe n'inkiko zikagira ibyo zigenderaho. Anga turaza kubaransa turebe kuri ibi ngibi biri mu Rwanda. Nago rero ibintu byaho biba byoroshye bitize inkuru zaho turi bugarukeho. Reka rero twongere tubasuhuze abadukurikira muri mu Rwanda mwese. Twongere tubasuhuze kandi abakunzi n'abakunzi bacu kazi muri rusange bari mu Rwanda. Hano tubasuhuze cyane mukomere cyane hano mu ntara zinyuranye z'igihugu n'umujyi wa Kigali. Twomoka yakurya Burundi mukomere cyane bashinga nahe namwe bashinga nahe namwe bakenyeza bigeme mwese turabashuhuje cyane turabakunda kandi dukomeje kwihanganisha imiryango yagiye burabayo mu byago bahuye nabyo mu bihe byashize nkuko mwagiye mubitangaza. Twongera kubabwira tuti burya ikintu cya mbere amahoro araharanirwa kandi agahagaragwaho cyane cyane iyo ubona impamvu zayo. Kwihanganisha nandi kandi abakongomani bakomeje guhura n'ibibazo cyane ubuhunzi impfu zinyuranye itewe n'intambara barimo n'ibindi bibazo byose barimo ndetse tutibagiwe n'abanyarwanda bamwe bari kugenda bavaho bari kubera inzara bahunga kajya hehe nkuko byagiye bitangazwa hirya no hino twabigarutseho. Ariko tunagaruka ku banyarwanda bari hirya no hino ku isi tubabwira tuti mukomere cyane tubasuhuze muri Amerika cyane mukomere cyane inshuti zacu ziri muri Amerika inshuti zacu ziri i Burayi n'ahandi n'ahandi muri Afurika mu bice bigiye binyuranye mwese Uganda mukomere cyane hariya muri Kenya mwese mukomere na South Africa. Ok twaje rero n'abadukurikira muri hirya no hino mwese turabashuhuje. Twigarukire rero hano mu Rwanda turaza kwiyo nkuru yo mu rubanza kuntu bafunze uwo muntu ariko tunibaza impamvu turebe niba ko abagenerwa bose bafunzwe. Iyo nkuru yari imeze iti hano ngira ngo murabizi hari abafana batatu batabaje ngo Kagame bahanwe. Ni nkuru kuva yuko abafana batatu ba Etincelles rero baherutse gutabaza Kagame Paul bahagaritswe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Etincelles FC nubwo abafana bayo amezi atandatu batagera ku kibuga. Se n'umufana. Uyu mwanzuro rero wafatiwe mu nama yahuje ubuyobozi bw'amatsinda y'abafana ba Etincelles FC ndetse no mu yobozi bw'ikipe. Twagira Yesu Vincent uyobora abafana ba Etincelles FC yemeze ko bahannye abafana batatu mu kiganiro yagiranye na Kigali Today. Yagize ati uko ari batatu twabahanishije igihano cy'amezi atandatu batagira igikorwa bongera gukora mu ikipe ya Etincelles FC ndetse batanagaragara mu yindi mikino yose hano mu Rwanda. Ehe impamvu bavuga ko zashingiweho bahagarika abafana nuko basebeje akarere ka Rubavu bashinjaga gutererana ikipe. Etincelles FC iri kurwana no kuba itasubira mu cyiciro cya kabiri kuko iri ku mwanya ubanziriza umwanya wa nyuma wa 15 aho afite amanota 12 usaba no wagize ngo ni ibintu abafana ubu ntibarenganye babaye nka wamu abafana ukuntu byabo byabagendeke ntago se ntibarenganye ko bimenyerewe yuko ikibazo abanyarwanda bagize bahita bitabaza Kagame bati ibintu byakomeye rwose dutabare turiye ko twagira dutabare ibi nibi ariko abafana niba ari amaranga mutima y'abafana urabona ko babahotse gusa nyine ko batagera ku ikipe kandi bajyaga kogeza batanga umusanzu wabyo ngira ngo si igihombo cy'ikipe nako si igihombo cy'abafana ahubwo ni igihombo cy'ikipe niko mbibona. None se niba bavuga bati akarere karaduteranye kubera ko buri iki gitekerezo cyabo aravuga bati akarere kagombye gufunisa amafaranga menshi kuko turi kuri tanjanze turi ku mwanya wanyu turi ku mwanya wa nyuma uteye ubwoba wo kuba
twasubira inyuma bitya karere nta mbaraga kashyizemo kugira ngo tubashe kuba iki kibazo cyakemuka hano rero ngira ngo niba bavuga ko nta yindi mikino bazitabira cyangwa nta handi bazagaragaraga mu ibyo bikorwa bashaka bajya bajya kwirebera ngira ngo hanga ni ikipe bayihombera hano rero hari indi hari ikindi nkuru yanditswe hano ngira ngo hano ni kuri bwiza iyo nkuru iri nindi mu perezida ndayishimiye rero ngo yaba yitambitse umukino w'amavubi n'intamba mu rugamba umukino rero wa gicuti ikipe y'igihugu y'amavubi yagomba guhuriramo intamba mu rugamba z'u Burundi mu kibaye bikavugwa ko byagizwemo uruhare na perezida ndayishimiye Everestine ndayishimiye nkuru isaba ibyo imikino ya gicuti ibyo byo ni umupira ariko byo nubwo bavuga tujye tuvugisha kuri igicuti so ubucuti hari ubucuti buri hagati y'u Rwanda n'u Burundi ubuhe bucuti buri hagati y'u Rwanda n'u Burundi uburyo banakina n'umukino wa gicuti burya abahura barakina ahangaha n'ibihugu bizaba bigiye gukina ntago ari ikipe yakarwa cyangwa se iki niko ngiye mbitekereza kuba ndayishimiye yabyitambika kubera ikibazo cy'umutekano cyangwa se kubera ikibazo u Rwanda rufitanye n'u Burundi bafunze imipaka baravuga bati Rwanda muduteza umutekano muke mufasha inyeshyamba ziza kudungabanyiriza umutekano murazicumbikiye muzibiko abarundi byo barabitangaje none umukino wa gicitu bindi waba kubundi ni umukino ntago ari amakipe n'umuntu n'ubwo ari ikipe ariko ne ekipe nasionale ntago ari ibihugu byajya gukina kandi bidafitanye urukundo icyo ngicyo ngira ngo ni ikintu ntekereza none bavuga ko amakipe y'urumbira yari yatumiwe mu irushanwa rito ryagombaga kubera ya Antananarivo muri Madagascar Nirushanwa rero ryanatumiwemo ikipe y'igihugu ya Botswana. Muri iri rushanwa rero byari byitezwe ko Amavubi azakina imikino itatu ya gicuti irimo n'uwagombaga kubahuza n'Amarundi. Amakuru aturuka rero Burundi avuga ko Federasiyo y'umupira w'amaguru muri iki gihugu yamaze kumenyesha umutoza Etienne Ndayiragije ko bemerewe kujya muri Madagascar ariko ko bemerewe kuhakinira imikino ibiri yonyine itarimo uw'Amavubi. Bivugwa kandi ko abakinnyi b'u Burundi bahawe gasopo yuko batemerewe kugera aho abakinnyi b'u Rwanda bazaba bari nitegeko rero amakuru avuga ko nitegeko amakuru avuga ko ryaba ryaturutse kwa perezida Evariste Ndayishimiye kuva rero mu mpera z'umwaka ushize u Burundi burarebana ayingwe n'u Rwanda bitewe n'ikibazo bishingiye kuri politike biri hagati y'ibihugu byombi ikibazo cy'umuteka n'umwuka mubi wadutse nyuma y'igitero umurwa umutwe wa nyuma sine nyuma ni nyuma y'igitero no guhaje n'ikindi witwaje umutwe wa reditabara wero witwaje intwaro wagabye ahitwa igatumba hafi y'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kuwa 24 ukuboza 2023 gitega ishinja Kigali kuba ariyo ishyigikiye uyu mutwe ndetse ko ari nayo iwuha ubufasha burimo imyitozo ya gisirikare intwaro ndetse n'ibyo kurya leta y'u Rwanda ihakana kugira umutwe wari wo wose urwanya ubutegetsi bw'u Burundi ikorana nawo nyuma rero y'igitero cyo mu gatumba leta y'u Burundi mu ntangiriro z'uyu mwaka yahise ifunga imipaka yose ihuza iki gihugu n'u Rwanda nyuma yo kugaragaza ko umuturanyi mubi perezida Evariste Ndayishimiye muri Mutarama uyu mwaka ubwo yari ikinshasa yagaragaje ko yiteguye gutanga umusanzu wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda nyuma yo kumvikana ashinja ubutegetsi bwarwo kubeshya bukanga kumuha abakekwaho kugira uruhare muri kudeta yapfubye i Burundi mu mwaka w'2015 bigeze no mu mupira w'amaguru ariko nibyo navuze ntabwo mwaba muda ubundi mubano icyo bita umubano y'abantu bakundana burya barahahirana y'abantu bakundana barakina y'abantu bakina baraseka y'abantu baseka baranishimana ubwo rero bishatse kuvuga yuko n'ubundi nta mubano u Rwanda rufitanye n'u Burundi nta mubano u Rwanda rufitanye awabo wari wose wabo wa politike cyangwa se uwaki ibyo byose ngira ngo nta hantu bihuriye niyo mpamvu rero buriya u Burundi bwafashe icyemezo cyo kuvuga ruti nyine muzaba mukina se mukina murakundana abarundi bari serious cyane abarundi rero barasiriyasi cyane nta bintu by'imikino baba bafite baravuga bati ibyo ngibyo ntago tubikozwa kuko igihe tudakundana ntago tuzakina nimuzanabegere aho muzaba muri hose muzabahunge muti muzabahunge abarundi ni ibyo ngibyo kurinda umutekano ni bimwe n'u Rwanda runavuga ruti tugomba kurinda umutekano warwo wacu ni ibyo rero buriya abarundi nabo bahisemo
kandi koko buri iki gihugu na n'ubusugire bwacyo niba buvuga buturu Rwanda bimeze gutya na gutya byagenze gutya abantu byagenze gutya n'imone n'imwege mu bafite n'imwege mu maduhi imyitozo Rwanda rwo ruti ntago ibyisi yaguhungiye uyitanga niko mu mucucu wa Kinyarwanda tumeze ariko tukanibuka yuko ibihugu abanyarwanda bahungiyemo Rwanda ruvuga ruti mu biduhe kuko mwebwe uwo muco mu baduhe kuko mwebwe uwo muco utabareba ajya abarundi baba kubita akajisho bakareba bati hano haciye mushayidi n'abandi bashinjaga ingabire bose turaba hari ku Rwanda rikada ntago bukozwa kuba bwaduhereza aho abacu cyangwa se abashatse kudungabanyiriza umutekano ubwo rubara batera inkunga gafaranga ibiryo imyitozo kugira ngo baze batwamburiye baduteze umutekano muke ezo burundi ati inkunga yose nzayitanga kugira ngo twivune umwansi wacu ariwe ubutegetsi bwanu yunga mu rya kisekedi ni mu gihe rero mu Rwanda nanone ubu ngubu bari mu bibazo bikomeye cyane nkuko uyu mugabo Tito Rutarimara umusaza umaze igihe ngira ngo muri politike guhera hanze kuza avuga ati ntago byoroshye rwose dusa naho twagotagose cyangwa se batugambaniye kubera ko batwumva ibibazo byacu baraturenganya impande n'impande n'impande ngira ngo ibyo kiganiro twakigarutse kandi no turacyakigarukaho ubwo urumva ko politike dufite ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda dufite ikibazo ariko ni n'ubutegetsi bwa FPL bufite ikibazo cyane kuko nibwo buyoboye iki gihugu abayobozi iki kibazo diplomatique afite ikibazo politique se nibaze economique wenda bafite economie wenda ni wamenya ariko economie gerika ariko mu baturage yo mbireba baturage natwe dufite ibibazo kuko twagiye tubona alternance y'inzara zitwa uburyo bugiye bunyuranya ariko bidaturuka ku mbaraga nkeya z'abanyarwanda cyangwa se uko tudafite ubushake bwo gukora ahubwo kubera iki twarakivuze ngira ngo mwagiye mu cyumba ntitubigarukaho mbo ikibazo hagati y'u Rwanda n'u Burundi okay ikibazo hagati y'u Rwanda na Kongo ikibazo hagati y'u Rwanda n'Uganda wende uyu munsi sava ariko nigeze kubona abantu bandika twita ya muhoza bavuga bati muhozi ko none yavuze yagabanyije East Africa none ntashyiremo ahonko byagenze bite mbo okay dufite ikibazo cy'u Rwanda na Uganda bya wenda tuve ko byarangiye ubameze neza ko bigenda mipaka yafunguye kibazo Tanzania nabyo byigeze kugenda binugana ngwana ubu nta wamenye uko bimeze ariko ntiwavuga ko Tanzania ari sava kuko niko ko Tanzania n'u Rwanda wenda ubuhahirane biracyahita ariko Tanzania kukerekeranye iyo bigeze muri Kongo ubona ko hari ukuntu Tanzania ibirimo na Kongo mu gihe u Rwanda rutemera Sadek kandi Tanzania iri muri Sadek automatiquement ntikwemera rero n'ibibazo rero kubera iki kubera kana kabazo kari Kongo hariya Robati nakabazo ni ikibazo kiri mu butaka no muri rugurumira na munsi y'ubutaka mwende rero ushobora kusanga wazamutse uri hejuru baravuga rero ko muhanga rurageretse hagati y'umuturage n'umuyobozi wa transit center hagati y'umuturage n'umuhanga rurageretse hagati y'umuturage n'umuyobozi wa transit center giye kubwaje ndabona uyu muyobozi umupolisi arashinjwa gufunga uwarekuwe mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye ahangara rero ndi kubona uyu mupolisi kubwanjye ararengana simbizi wenda amategeko amugenga niba hari byabanza kureba ariko sinza amategeko ya transit center ngira ngo ubundi muri gereza ahantu bambara amarozi tuvuga uteruye umuntu ukamujyanayo urukiko rutabyemeje abafunzwe n'ifaso ilegale afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko cyangwa se yaragejeje igihe cyo gutaha ntatahe abafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko n'ibindi bijya gusa nk'ibyo muri transit center rero iyo bavuga bati umuntu n'inzererezi n'ubundi ajyanwayo n'ubuyobozi sinzi iki kibazo niba bagiye kugikubita ku uyu mupolisi uri ushinzwe ino transit center simbizi ibyo agomba kugenda wenda wasanga hari ibyo wenda hari amaraporo n'ibiki ariko uyu mupolisi niwe wamufashe cyangwa yafashwe n'ubuyobozi bw'umurenge ndetse nawo ngabo ndetse anafatwa na nuza ndetse n'ikintu twumvise ushinzwe transit center mu karere niba ari vice mayor yavuze ngo iki twabikoze ikiganiro ngira ngo aho ngaho mu bihe byashize tubikuye no kuri radio na zano zabitanga ngo yavuze yuko bamubajije yavuze ku rukiko amategeko y'urukiko atari yagenga amategeko ya transit center ibyo twabivuze none uyu mupolisi ubu ngubu ni uri kuregwa cyabindi ngo sinzi ukuntu biba bivuga priya ni yakiriye umuntu bamuhaye
ariko ni bya bindi tugiye kugarukaho. Hari gende uyu mupolisi afite izihe mbaraga daboro ku buryo ashobora yenda kuvuguruza icyemezo cya meya n'icyagitifu w'umurenge, ariko tukavuga tuti aha ngaha ushobora kwihaga wenda icyo yaba azize se nuko yanze kwihagara wenda tuvuge ministri w'umutekano ashobora kuvuga ati funga umuntu we muyobozi wa gereza hano duhita tugarukira kuri ya mategeko yo mu gihugu buri wese azahagutegeka ibyo kumva ko kubera ko bigutegetse ari umuntu ukomeye ariko wirengagije ko ari itegeko rigomba kukugenga uyu ngo yazaba victime ibyo yahawe n'abamuruta bya bindi byo kumenyera kubaho umuntu kuko akuruta twirebere uko bimeze ukuri ukurikiye Yezu Roje Jean Baptiste umuvandimwe wa munani Evariste heruka kurekurwa n'urukiko arashinja komanda wa transite ukurikiye Yezu Jean Baptiste umuvandimwe wa minani Evariste uheruka kurekurwa n'urukiko arashinja komanda wa transite yo mu murenge wa Muhanga gufunga umuvandimwe we binyuranyije n'amategeko kandi akamufungira mu kigo cya transit center yahise ajyana ikirego ajya kumurega direct reka usanga uyu komanda baramushyiriye umuntu agafunga kakira agafunga kubera ko muzaniwe n'abakomeye ibi bintu biri kugenda bimera ibi bintu biri kugenda bihindura isura mu Rwanda ara twabonye abaturage baregeye bavuze bati Kagame dutabare ibintu birakomeye ariko si we waba bambere harundi waregeye Kagame nanone mbere yabyakiraga n'iki bishiduka yafunzwe ibintu byo bisiga bimeze ukuntu Kagame iyo wamuregeraga ibibazo yahitaga byumva bigakemuka sinzi ukuntu wenda wavuga ibintu bimeze uri nibo muregera bagahita bakufunga bakanaguhagarika kutazongera kugera kureba match kwirwuna na fana kandi abaturage berekanye batakarere kari kuturenganya rwose ntabwo kari kuzamura uburyo ibintu bishoboka ku buryo tutera imbere n'iki sinzi impamvu atatabaye abaturage ndavuga ati baturage rwose akare n'amafaranga bafite wenda bimeze gutyo ubukene ariko wenda byari byumviro by'abaturage ntabwo bari kugira kuri ariko ahangaha ari byo twavuga tuti uyu muyobozi yashyiriwe umuntu n'abandi bayobozi sizi ubundi zi transit center zigengwa n'iki bazatubwira amategeko agenga transit center bayadushirire hariya none bavuga kurikiye Yezu Jean Baptiste rero umuvandimwe wa Evariste uheruka kurekurwa n'urukiko arashinja komanda wa transit yo mu murenge wa Muhanga gufunga umuvandimwe we binyuranyije n'amategeko kandi akamufungira mu kigo cya transit center uyu muturage rero yabwiye urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye ko ababajwe no kuba umuvandimwe we yararekuwe n'urukiko ku cyaha rwari rwamukurikiranyeho rumurekuye uyu muyobozi wa transit center ya Muhanga yabihirwe Jean Bosco ahita aza kumufata ese ni waje kumufata cyangwa twabanje kumva ko hari ukundi kuntu byagenze ba niwe waje kumwifatira cyangwa n'ubuyobozi bw'umurenge se nago bwo buzamo buraza turaza kureba ukurikiye Yezu rero avuga ko nta rupapuro rwihamagara umuvandimwe yigeze ahabwa mbere yuko afatwa cyangwa ngo amenyeshwe icyo akurikiranyweho mu magambo ati rero mutubarize umuyobozi wa transit center impamvu yatumye afunga mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko umuvandimwe wacu urumva ko abaturage hanga n'icyo bita kwisobanukirwa mugani w'intore nta bintu by'imikino niba warenganyijwe ubugomba kureba uti ko kwarenganyijwe n'ibi none reka tuzarebe urukiko reka turebe urukiko ikintu ruri bukore nyuma yo kuregerwa yuko bafungiye umuntu ahantu hatemewe hanyuranyije n'amategeko none rero uyu rero yavuze ko afatwa cyangwa ngo amenyeshwe icyo akurikiranwe mu magambo ati mutubarize umuyobozi wa transit center impamvu yatumye afunga umuvandimwe wacu afunga mu buryo butemewe n'amategeko umuvandimwe wacu ukurikiye Yezu kandi avuga ko yifuza guhabwa n'indishyi z'akababaro zingana na miliyoni n'ibihumbi magana ane y'u Rwanda ne kabiri miliyoni n'ibihumbi magana ane na mirongo irimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu ibihumbi magana ane na mirongo itanu y'u Rwanda kubera ko uyu habihirwe yamushoye mu nkiko bikaba bimutwara n'umwanya we yagombye gukoramo akandi kazi nk'uko abivuga ubushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa Nyamabuye buvuga ko icyaha minani Evariste akurikiranyweho kijyanye n'imyitwarire itari myiza imuvugwaho ubushinjacyaha urumva ko bwawe ubushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa Nyamabuye buvuga ko icyaha minani Evariste akurikiranyweho kijyanye n'imyitwarire itari myiza ati ibyo uyu mugabo avuga nta shingiro bifite kuko minani ashinjwa imyitwarire itari myiza none se ko mbere bavugaga yuko bamurekuye
niba ko kwitangaza ibi bintu twabivuze none ubushinjacyaha urumva ko bwagiye kuri kote yaba mufitemo hariya bavuga ati ibyo uyu mugabo bavuga nta shingiro bifite kuko Minani ashinjwa imyitwarire itari myiza Minani Evariste rero yarekuwe n'urukiko icyo yaregwaga gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugore utari uwe ku gahato isomwa ry'urubanza rya ukurikiye Yezu Jean Baptiste rizaba tariki ya 11 werurwe 2024 saa 8 noneho rero ngira ngo reka turebe inkuru ijya gusa ni isa n'iyi ngiyi aha ngaha rero niho ibintu bituruhiye urumva ubushinjacyaha bwagiye kuri kote y'umufunze kubera ko urabona biri gukurikirana dabor umuturage abantu bigaragarira umuturage tujuragumya akubitwe muri gereza ikigaragara yavuye muri gereza turabivuga bahita kubera iki niba ari icyaha yagomba kuri ngo imyitwarire itari myiza ariko imyitwarire itari myiza ni imyitwarire imeze gute ku buryo wafungirwa imyitwarire bavuga itari myiza kandi urukiko ariko rwagombye kureba ibyaha muhanga urukiko rwarekuye umuturage ahita ajyanwa mu nzererezi turebe inkuru yanditswe kwa 2029 z'ukwa kabiri 2024 3:58 iyo yitwa Tishime Raymond noneho bavuga urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye ruherereye mu karere ka Muhanga rwarekuye umugabo witwa Minani Evariste Arias Nyatura ariko ubuyobozi bw'umurenge bumujyana mu kigo cy'inzererezi n'ubuyobozi bw'umurenge bwamujyanye mu kigo cy'inzererezi nkuko umuseke hano bitangazaho ku iyo tariki ntandwaye n'umwe mu muyobozi wa Transit Center waje kumufata ahubwo n'ubuyobozi bw'umurenge bwamujyanye ahubwo uri kumva ko ubushinjacyaha niba buri kuri kote y'ubuyobozi bw'umurenge bukaba ku buyobozi bwa Transit Center bukaba ku buyobozi bw'inuza biri kwerekana ko uyu muturage hano rero amakuru avuga ko kwa 2026 tugashyana uyu mwaka aribwo urukiko rwafashe icyemezo iki cyemezo nyuma yo gusanga nta mpamvu zikomeye zihari zatuma akekwaho gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ubujura bufite impamvu nkomeza cyaha kwanga kwitaba umugenza cyaha kandi nta mpamvu zihari zatuma akurikiranwa afunzwe rutegeka ko ahita arekurwa agakomeza gukurikiranwa adafunze inzego rero zibanze zo zavugaga ko zitanyuzwe n'iki cyemezo ziri buhite zijya kumwigororera iyi ni inkuru yo kumusecyo kuyo tariki tubabwira inzego zibanze zirimo umurenge zagiye gukurikirana icyo cyemezo zizanyurwa n'icyo cyemezo zihita zivuga ziti tugiye kumwigororera uri kumva noneho umushinjacyaha hejuru urabona ko ari kuvuga ngo akurikiranye ibigendanye n'imyitwarire ye mibi kandi inzego zibanze zamutwaye kubera ko zitanyuzwe n'icyemezo cy'urukiko dukurikije ibyanditswe hano Noneho rero ibi rero bishimangirwa n'umugore wa Minani witwa Ingabire Josiane aho avuga ko umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muhanga akirekurwa yahise amujyana mu modoka ye bityo ko ari akarengane yibaza akirekurwa ahita amutwara mu modoka ye buriya bari bari kuvura urubanza ati ntituzi niba ari bo bafite uburenganzira kurusha urukiko rwabarekuye abaje kumufata rero harimo na gitifu w'umurenge mu gitondo rero yampamagaye ambwira ko tugomba kubikurikirana kuko harimo n'inkoni ari gukubitwa none uri rero uyu Minani utuye mu kagari ka Kanyinya yafashwe aregwa imyitwarire ndetse ko yabanje gushinjwa gucukura amabuye adafite icyangombwa urukumva nyuma rero kandi ngo habonetse umugore watanze ikirego amurega mukoresha imibonano kugahato no kumwiba amafaranga 2025 urwego rw'ubugenzacyaha rero rumuhamagaje ngo ntiyitaba yaje gukurikiranwa n'ubushinjacyaha ariko urukiko ruza kwemeza ko yakurikiranwa adafunze ubuyobozi rero wungirije wa karere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage unashinzwe komite ihitamo abaguma muri Transit Center Mugabo Gilbert yabwiye umunyamakuru TV1 ko imikorere n'amabwiriza uri kumva umuyobozi wungirije wa karere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage unashinzwe komite ihitamo abaguma Transit Center Mugabo Gilbert yabwiye umunyamakuru wa TV1 ko imikorere n'amabwiriza bigenga Transit Center ni nkiko si bimwe kandi mwumvise hejuru ko byagenze bite
ko batanyuzwe n'ibyemezo by'urukiko bajya kumufunga. None ubushinjacyaha ngo ubushinjacyaha burakorana n'inzego z'ubutegetsi kugumya gufunga uwo muntu wafunzwe kubera ko batishimiye icyemezo cy'urukiko. Abaturage rero bavuga ko batumva ukuntu urukiko rurekura umuturage ariko ubuyobozi bukamujyana muri transit center. Icyo ngicyo ni inkuru byagendana n'iyo yo hejuru. Ngo mumbwire abanyarwanda, abanyarwandakazi, turagana hehe? Nyanza umugabo arashinja umugore we kwica umwana babyaranye. Aha, reka twikomereze. Ndabona twakoze ikiganiro kirekire n'ibindi bitwaye turi kuba tuti ibyo wacu n'agahoma munwa. Mpaka turamufunga iby'urukiko ntabwo bitureba. Inkiko nibyo mvuga nibashaka bazazikureho. None wakurikizwa amategeko ya transit center bashaka. Hari ibibazo bikomeye ngira ngo twagumye kugira twagiye tubona abaturage bo bari kuvuga bati ni inkuru ngira ngo twigeze kuyivugaho. Abaturage bari kuvuga bati ibibazo dufite byabaye ingora abahizi rwose, ibibazo ntabwo bitworoheye. Kubona turi gufungwa ubutitsa, urumva abaturage bari kuvuga bati bari kudufunga ubutitsa, hari abaturage bari kwirukanka bahunga kubera bati ntibarara mu rugo, atabagabo bacu bari kubashyira ku rutonde ngo babajyane muri transit center. Fumva ibyo bintu koko amaherezo ari ibihe. Ibyo rero katwiganiye ku musozo, tubashimira ibintu byo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu kugira ngo ibyo ngibyo twigeze kubibona ahantu hagiye hanyuranye, twabikozaho mu kiganiro twagize twavuze. Ariko Imana ibarinde, ni mwizere wa Silva Perezida Pesi mbere akurikira ari mu Rwanda, kugira ngo nagaruka. Mugire ibihe byiza, ciao.